dukesha nyine Imana ko yongeye kuduha umwanya wo kugira ngo twige ijambo ryayo. Reka rero n'ubundi dutangiye dusenga. Imana, izina ryawe niryubahwe, tugushimiye umwami ubuntu uhoraho utugirira. Mwami, umaze gutuha umwana wawe Yesu Kristu, ntabwo warekeye aho, ahubwo umwami yaravuze ngo nimba waramuduhaye uzabura ute kumuduhana n'ibindi byose. Muri ibyo byinshi mwami harimo n'uko waduhaye ijambo ryawe kugira ngo umwami ritubwire uburyo wadukijije, tubwire mwami uburyo watanze umwana wawe Yesu Kristu mbere yo kuremwa kw'isi. Mwami, ibyo nabyo nitubyiga nitubisoma dutere umunezero mwami. Ariko mwami nanone wanabitanze kugira ngo mwami tujye turushaho kugenda buri gihe tureba niba koko mwami tutari abumva iby'iryo jambo gusa, ahubwo mwami ko turi n'abakora ibyaryo. Data rero niyo mpamvu ngusaba cyane kugira ngo ubuntu uduhaye kugira ngo twigire hamwe mwami ijambo ryawe. Ndagusaba cyane mwami kugira ngo imitima yacu mbere na mbere uyihurize hano, ariko cyane cyane mwami kugira ngo itege amatwi ibyo turi buze kwiga. Mwami fasha njyewe ugiye kubideriveringa, mwami ubashe gutuma umutwe wanjye mwami ubasha kubitanga. Mwami nashyizemo mwami ubwenge bwanjye cyangwa ibindi, ahubwo mwami ukumva kubisobanura mwami mbari kubisobanura. Nasabira imitima rero ya bene data bagiye kumva kugira ngo mwami umwe wese abashe kwiga mwami, kuko ari nayo mpamvu waduhaye ijambo ryawe. Urakoze Yesu Kristu mwami wacu, amen. Ngira ngo murabimenyereye abantu bataje hano bwa mbere yuko tumaze igihe twiga igitabo cy'Abaroma muri Bible Study. Ubwo twaboneraho no kubwira abashyashya yuko turimo kwiga igitabo cy'Abaroma muri Bible Study iba ku wa gatatu. Tumaze rero kwiga kuva ku gice cya mbere kugera ku gice cya gatanu. Uyu munsi rero turaza gukomeza n'ubundi mu gitabo cy'Abaroma twiga igice cyaho cya gatandatu. Njyewe tugiye gufatanya cyangwa se njyewe ugiye gutanga Bible Study nitwa Karasanyi Johnson, nk'uko nyine biri kuri profile. Ndakeka ari ibyo ngibyo. Reka rero dutangire n'ubundi dusoma igice cya gatandatu cy'Abaroma, ndaza kukisoma cyose nubwo turi buze kwiga imirongo ine ya mbere niyo nateguye. Reka dusome ngo nuko tuvuge iki, tugumye gukora ibyaha ngo ubuntu busage ntibikabeho, mbese twebwe abapfuye ku byaha twakomeza kuramira muri byo dute? Ntimuzi yuko twese ababatirijwe muri Yesu Kristu twabatirijwe no mu rupfu rwe? Nuko rero bw'umubatizo twahambanywe nawe mu rupfu rwe, kugira ngo nk'uko Kristu yazuwe n'ubwiza bwa Data wa twese, abe ariko natwe tugendera mu bugingo bushya. Ubwo twateranirijwe nawe gusangira urupfu nk'urwe, niko tuzaba duteranijwe nawe gusangira kuzuka nk'urwe. Kandi tumenye iki? Yuko umuntu wacu wa kera yabambanywe nawe kugira ngo umubiri w'ibyaha ukurweho. Twe kugumya kuba imbata z'ibyaha, kuko uwapfuye aba atsindishirijwe ibyaha. Ariko niba twarapfanye na Kristo, twizera yuko tuzabanaho nawe, kuko tuzi yuko Kristo amaze kuzuka atagipfa, urupfu rukaba rutakimufiteho urutane. Urwo rupfu yarupfuye rimwe risa kubw'ibyaha, ariko ubwo ariho kubw'Imana. Aba ariko namwe mwiyumvamo ko mwapfuye ku byaha mukaba muriho ku Mana muri Kristo Yesu.
noneho nimukimike ibyaha mu mibiri yanyu izapfa ngo mwumvire ibyo yarikira kandi nimuhe ibyaha ingingo zanyu kuba intwaro zo gukiranirwa ahubwo mwitange mwihe imana nk'abazuki ingingo zanyu muzihe imana kuba intwaro zo gukiranuka ibyaha ntibikabategeke kuko mudatwarwa n'amategeko ahubwo mutwarwa n'ubuntu nuko tugira dute mbese dukora ibyaha kuko tudatwarwa n'amategeko ahubwo dutwarwa n'ubuntu ntibikabeho ntimuzi yuko uwo mwihaye kuba imbata zo kumwumvira muri imbata z'ibi akasubiremo ntimuzi yuko uwo mwihaye kuba imbata zo kumvira muri imbata z'uwo mwumvira uwo imbata z'ibyaha zizana urupfu cyangwa izo kumvira imana kuzana gukiranuka ariko imana ishimwe kuko nubwo mwari imbata z'ibyaha mwumva ibyo mwigishijwe mubikuye mu mutima maze mubatuwe ku byaha muhinduka imbata zo gukiranuka ibyo mbivuze nk'umuntu kubwo intege nke z'imibiri yanyu kuko nk'uko mwahaga ibiteye isoni n'ubugome ingingo zanyu kuba imbata zabyo bigatuma muba abagome aba ariko nanone muba muha gukiranuka ingingo zanyu kuba imbata zo kugira ngo mwezwe ubwo mwari mukiri imbata z'ibyaha ntimwatwarwaga no gukiranuka ubwo mwari mukiri imbata z'ibyaha ntimwatwarwaga no gukiranuka mbese icyo gihe mweraga mbuto ki zitari ibakoze isoni ubu amaherezo yabyo akaba ari urupfu ariko noneho ubwo mwabatuwe ku byaha mukaba imbata z'imana mwifitiye imbuto zanyu arizo kwezwa kandi amaherezo yanyu ni ubugingo buhoraho kuko ibihembo by'ibyaha ari urupfu ariko impano y'imana ni ubugingo buhoraho muri kristu umwami wacu amen iki gice tugiye kwiga cya gatandatu turaza kwiga imirongo yaho ine ibanza imana niza kubidufashamo gifite ibindi bice byakibanjirije ari nabyo twagiye twiga muri Bible studies zacu zagiye zibanza bifashijwemo na bene data imana yagendaga ihereza ubwo buntu bwo kubasha kutwigisha rero umuntu buri gihe cyose twiga ijambo ry'imana tuba dusaba imana kugira ngo nimba harimo abantu batari bizera Yesu batari bamenye Kristo nk'umwami batari bizera ko gupfa kwa Yesu Kristo ari byo bigira abantu intungane tuba dusaba imana kugira ngo igihe cyose twigishije ahari abantu babasha gusobanukirwa ubutumwa bwiza bakizera Kristo ikindi ku bandi basanzwe bizera ibingibi tuba tubyiga kugira ngo bibashe gutuma turushaho gukura cya mbere kandi uko turushaho gukura niko turushaho no gukurira mu kuri tugasigara tudateraganwa hirya no hino ngo n'imiraba y'imyigishirize y'uburyo bwose muri make ijambo ry'imana turaryiga kugira ngo tugire gute ridukomeze so iki gice rero cya gatandatu ni igice gikomereza cyane ku gice cya gatanu kuko n'ubundi tubibona yuko cyangwa se niyo dusomye amateka ntabwo bibiliya ubusanzwe yandikwa ntabwo yandikwaga harimo ibice ngo habe harimo igice cya mbere cya kabiri ahubwo yandikaga urwandiko rwose ariko abantu babashije kudividinga ibi bice babashije nyine gufata igice cya gatanu icya gatandatu baragira gute barabitandukanya niyo mpamvu ushobora kubona igice gitangira ngo ni uko tuvuge iki ntabwo ubusanzwe ushobora gutangira interuro ukayitangiza ijambo ribaza ni uko tuvuge iki ni uko rero mu cyongereza ngo therefore nta nteruro ubundi ibaho itangira gutyo ni ukugaragaza yuko arimo gukomereza ku bintu biba byaragize gute biba byarabanje sofa rero iki gice ni igice Pawulo akomerezaho amaze gusobanura mu bice bibanza nyuma yo kwigisha cyane cyane ku nyigisho yo gutsindishirizwa n'ubuntu
mu bice bibanza guhera mu gice cya gatatu Pawulo agenda yigisha ikintu cyitwa gutsindishirizwa no kwizera ikintu gitsindishiriza umuntu imbere y'Imana ko ari ukwizera akabikomeza mu gice cya kane agaragaza yuko ibyo bintu ariko byahuze kuva kera kose ari nabyo byagize Aburahamu sekuru w'abizera umukiranutsi kuko yagize gute yizeye Imana rero agakomeza igice cya gatanu agaragaza noneho nta nk'inyungu tubasha kurongera mu kuba dutsindishirizwa n'ubuntu bwo kwizera ari byo zanjye avuga ngo nuko rero ubwo twatsindishirizwe no kwizera ngo dufite amahoro ku Mana kugira amahoro ku Mana ari zimwe muri izo nyungu zizanwa no gutsindishiriza n'iki no kwizera rero iki gice cya gatandatu ni igice akomerezaho amaze gusobanura ikintu cyitwa inyigisho by faith cyangwa se gutsindishirizwa n'ubuntu bwo kwizera iki gice akigisha mu kugaragaza no gutsinda abantu bashobora kuvuga ko inyigisho cyangwa se doctrine yo gutsindishirizwa no kwizera gusa ari inyigisho isunikira abantu gukora ibyaha point one ikindi iki gice kandi nyine Pawulo akigisha kugira ngo abashe nyine nko gutsinda abantu bononekaye mu bwenge bashobora kwishuka ko batsindishirijwe ariko bakabihakanisha imibereho yabo ukuvuga ngo ashobora agikoresha nko gutsinda abantu bashobora kwibeshya mu bwenge bwabo nk'aho gutsindishirizwa n'ubuntu no kwizera bitandukanye cyane n'ubundi buzima bw'umuntu agomba kubaho nyuma yo kugira gute nyuma yo kwizera ari nabyo turi buze kuba tugira gute twiga ni ukuvuga ngo rero motif cyangwa se nk'intego nyamukuru y'iki gice cya gatandatu ni ukwerekana yuko ni ukinkarejinga gushishikariza abantu kubaho ubuzima bwo kwera ariko bitewe n'iki bitewe n'ibyabanje ubwo buzima rero nibwo tugiye kugira gute kuza kurebera hamwe muri iyi mirongo izagenda ikurikiraho ariko njyewe Imana yampaye kuza kwigisha kuri iyi mirongo ine ya mbere ibanza ahari umuntu amaze gusoma igice cya gatanu umurongo wa 20 na 21 ashobora kwibwira yuko akwiriye gukora ibyaha byinshi kugira ngo ubuntu bumusageho niyo mpamvu Pawulo atangirana ikibazo ku murongo wa mbere w'igice cya kangahe cya gatandatu umuntu ashobora gusoma umurongo wa 20 na 21 avuga ngo ariko amategeko yaziye hanyuma kugira ngo ibyaha bigwire icya mbere arimo aragaragaza akamaro k'amategeko ko amategeko amaze kuza abantu nyine bakamenyeshwa icyaha ko itegeko ridahari umuntu ntagamenye icyaha abantu bamenyeshejwe ibyaha n'amategeko kumvango uko amategeko yaje ibyaha byaragwiriye ngo nyamara aho ibyaha byagwiriye niho n'ubuntu bwarushijeho gusanga ngo kugira ngo nk'uko ibyaha byimitswe n'urupfu aba ari nako n'ubuntu bwimikwa no gukiranuka buduheshe ubugingo buhoraho kubw'umwami Yesu Kristo umwami wacu iki kintu cyo nashakaga kwifasizingaho ngo abe ariko n'ubuntu bwimikwa no gukiranuka cyangwa se reka mvuge kuri uyu murongo wa 20 anacyo nashaka kwifasizingaho ngo nyamara ibyaha byagwiriye niho n'ubuntu bwarushijeho gusaga ubona yuko atangira n'igice cya gatandatu nibwo atangira abaza noneho cya kibazo ngo ibi twarabyize muri Bible study ishize ndatekereza yuko nyine nari buze kubisubiramo cyokora yenda muri discussion abantu bashobora kuza kuyipointingaho cyangwa se kuza kubivugaho hagize umuntu ubigiraho ikibazo nuko rero niyo mpamvu atangira igice cya gatandatu avuga ngo nuko tuvuge iki ikibazo tugumye gukora ibyaha ngo ubuntu busage aracyabaza kimwe mu iki kibazo ntago akibaza
kugira ngo umuntu wundi uzabisoma azahita yifatira umwanzuro. Ahubwo ni ikibazo abaza yarangiza agahita atanga n'igisubizo, kugira ngo ahari umuntu atazagira ngo atazajya asoma yagarukira aha avuga ati noneho ni personal opinion. Ni uko umuntu abyumva, ni uko umuntu abitekereza, ni uko umuntu abibona, ni uko umuntu abaye convinced nyine no kumva. Oya, ahubwo ahita ashyiraho igisubizo ngo ntibishoboka. Aho ngaho igisubizo kirahari, ntibishoboka. Niyo mpamvu aribaza yarangiza agahita n'ubundi anasubiza. Babyita monodialogue, ni dialogue umuntu akora wenyine hatimvolvinze n'umuntu wa kabiri. So ya nyuma yo gusoma twasomye nyine umurongo 20 avuga ngo ariko amategeko yaziye hanyuma kugira ngo ibyaha bigwire, nyamara aho ibyaha byagwiriye niho n'ubuntu bwarushijeho gusaga. Twarabibonye ibi ngibi ko uko amategeko yaje akamenyesha ibyaha abantu, ari nako nyine ibyaha byaguriye mu isi ko nyine bari bafite umushinja. Hanyuma rero ni nako abantu bakijijwe n'ubuntu barushaho n'ubundi, ni nako abantu bakijijwe n'ubuntu barushaho n'ubundi kubona benefits ziva muri ubwo buntu, barushaho n'ubundi gutsindishirizwa imbere y'Imana, barushaho no kugira amahoro imbere y'Imana. Niyo mpamvu uko amategeko yaje akatujyana muri condemnation, ubuntu bwo bwaraje noneho buduhereza freedom, buduhereza amahoro imbere y'Imana. So rero umuntu amaze gusoma uyu murongo akarekeraho, Paul yahise asa nkaho ikintu umuntu yakihutira gutekereza nyuma yo kumva. Ni nako umuntu ubwiye ubutumwa bwiza, iyi niyo response ya mbere akubwira. Akubwira ati none gushatse kuvuga yuko ubu ngenda nkikorera ibyaha, uravuga yuko Kristo yambabariye ibyaha byanjye by'iteka ryose, iby'uyu munsi, ibyabanje n'ibizaheruka, kanongeraho n'ibizaheruka. Kubera yuko n'ubundi Kristo apfa wari utaravuga, ubwo rero yapfiriye ibyaha byawe utaraza. Niyo mpamvu rero n'ibisigaye akomeza kubikavaringa cyangwa se bikomeza kubabarirwa kubwiwe. Ubwo rero umuntu aravuga ati ubwo se n'umbwiye yuko noneho ubwo nishyuriwe, ahubwo mbonye uburenganzira bwo gukomeza noneho guhereza kamere yanjye ibyo irarikiye n'ibyo yifuza kugira ngo bwa buntu bukomeze kunsagaho. Paul rero niyo mpamvu umwuka wera yamuhishuriye ibi bintu, bivuga ngo nuko tuvuga iki, yabyibajije nta wundi muntu ubyibajije, nuko tuvuga iki, tugumye gukora ibyaha ngo ubuntu busage. Reka tuse nk'abantu bagenda bacagagura, niko navuga uyu murongo. Nyuma yo kubona uburyo umuntu agirwa intungane abiherewe ubuntu gusa, nyuma yo kubona ukuntu amategeko yatumye icyaha kirushaho kugaragara, hanyuma ubuntu bwaza bukarushaho gusaga kuruseho icyo amategeko yazanye, nuko rero tuvuga iki? Ese tugumye gukora ibyaha ngo ubuntu busage? Ntibikabeho. Nicyo gisubizo yagize gute? Nicyo gisubizo ahita asubiza. Dore impamvu. Mbere na mbere tuzi neza yuko ubundi busanzwe ikintu cyazanye Yesu Kristo kwari ukugira ngo abashe gusogongerera abantu b'Imana umujinya w'Imana wazanywe n'ibyaha. Muri make Kristo yaje kubabarizwa ibyaha. Ntago rero Kristo yaba yaje kubabarizwa ibyaha, Imana yaramushenjaguriye ibyaha kugira ngo noneho ibyo bintu byamushyize ku musaraba, umuntu namara kubyizera bimuheshe uburenganzira bwo kongera gukomeza kugira gute kubaho akora bya byaha. Iyo bigenda gutyo nta n'impamvu yari ikwiriye yo kuza gucungurira abantu mu byaha, gucungura abantu ibyaha nta yari ihari. Ahubwo even by logic kuba Kristo yarazanywe mu isi no gupfira ibyaha by'abantu
birahagije kumva yuko icyaha atari ikintu umuntu w'Imana yahitaramiramo nkuko turi buze gukomeza kubisoma mu mirongo yo hasi. Tuzi yuko nanone icyaha kizanira umujinya abatumvira Imana. Reka dusome mu Bakorinto ba mbere 6:9 mwumve avuga ngo ntimuzi yuko abakiranirwa batazaragwa ubwami bw'Imana. Ntimwishuke abahehesi cyangwa abasenga ibishushanyo cyangwa abasambanyi cyangwa ibitingwa cyangwa abagabo bendana cyangwa abajura cyangwa bifuza cyangwa abasinzi cyangwa abatuka cyangwa abanyazi bene abo ntibazaragwa ubwami bw'Imana. Nta bwami bw'Imana buhari n'ubundi ku banyabyaha. Mu yandi magambo ni ukuvuga ngo hari umugabo bita Gisraeli hari koti ivuga ngo umunyabyaha kwibwira yuko ashobora kuramira mu byaha akabeshya yuko nyine ari uwizera ngo ibyo bintu ni ikinyoma kuri conscience no kuri common sense nyine ni ikinyoma mu bwenge bwe no mutekereze n'ubundi y'inyura bwenge isanzwe. Rero ibyaha nibyo bizanira Imana umujinya. Ntabwo bishoboka rero yuko umuntu yaba yarakijijwe ababariwe ibyaha hanyuma ngo ibi byaha yongere kubishyira ku ntebe abishyira ku gasongero abihobere abisome abiterure abyizirinyemo abiryamemo narangiza ngavuge ngo nyamara ubuntu bw'Imana bwangizeho. Oya, icyo kintu kinyoma. Iyindi fact noneho ntibyagarukiyeho ahubwo ngo kandi bamwe muri mwe mwari nkabo ariko mwaruhagiwe mwarejejwe mwaratsindishijwe n'umwuka w'Imana yacu mu izina ry'umwami Yesu Kristo. Nanone agakomeza nuko dore kuntu mwahoze arimo aragaragaza ubuzima bwa nyuma yo kubabarirwa ibyaha nyuma yo gukizwa ngo mwaruhagiwe mwarejejwe ngo mwaratsindishijwe kubw'umwuka we. Ibyo rero nk'uko Paul yabivuze ngo ntibishoboka ntibishoboka koko. Iki nicyo gisubizo. Ntibishoboka yuko umuntu ashobora kumenya ubuntu butangaje no narangiza ngo inyiturano ive noneho mukuba noneho agiye guhereza kamere ibyo ashaka ariko kuramira muri bya byaha. Niyo mpamvu Paul avuga ngo ntibikabeho. Noneho kuva kuri verse ya kabiri Paul agiye kuvuga impamvu ibyo bidakwiriye. Noneho agiye kuvuga impamvu ibyo bidakwiriye. So umurongo wa kabiri atangira avuga ngo ntibikabeho. Mbese twebwe abapfuye ku byaha twakomeza kuramira muri byo dute? Niba twarapfuye ku byaha ubundi ni gute twakomeza n'ubundi kuramira muri ibyo byaha? Paul nyine ni ikibazo. Nimba koko tuvuga ariko twapfuye ku byaha ni gute ibyo byaha twakomeza n'ubundi kubiramiramo? Aho naho ntibishoboka. Agiye gutanga impamvu nyine arimo arakomeza atanga impamvu umuntu koko bidashoboka yuko yagira gute yakomeza gukora ibyaha kugira ngo ubuntu ngo busage. Iyo niyo mpamvu ya mbere. Twebwe ngo abagize gute mbese mwebwe abapfuye ku byaha twakomeza kuramira muri byo dute? Hano ubundi urupfu gupfa ku byaha cyangwa se kasobanura urupfu mu buryo butatu. Mu Cyongereza there is a death for sin, gupfa kubera icyaha nyine.
There is death in sin. No, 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 gupfa upfiriye mu byaha. None hari no kuvuga ngo death to sin. Ari naho ndi buze gukora emphasize. Uku gupfa rero death for sin ni uko agupfa kwazanywe na Adamu igihe cumuraga. Nuko twabisomye mu gice cya gatanu kugera ku mirongo cumi na kabiri. Icyo cyaha cyazaniye abantu bose gupfa. Ni nayo mpamvu abantu bagira gute bapfa. None hari no gupfa umuntu apfiriye mu byaha. Umuntu wese yapfuye atarihana, umuntu wese yapfuye ataremera ubutumwa bwiza, umuntu wese yapfuye atarizera ubutumwa bwiza, abapfiriye mu byaha. Death in sin. No, there is death to sin. No, hari no gupfa ku byaha. Ari nabyo Paul agize gute asobanura avuga ngo mbese twebwe abapfuye ku byaha. Iki nicyo kintu ngiye kwifasezinga. Ni gute abakristu baba barapfuye ku byaha? Ni gute twitwa ko twapfuye ku byaha tucyambaye indwellings, tucyambaye umubiri, tugifite kamere muri twebwe, tucyambaye ngo uyu mubiri uheneborezwa no kwifuza? Ni gute noneho Bibiliya ivuga yuko twarangije gupfa ku byaha? Abantu bejejwe no kwizera urupfu no kuvuka kwa Yesu Kristo, bejejwe n'amaraso ya Yesu Kristo, abo bantu nibo bapfuye ku byaha. Dore icyo Bibiliya ivuga iyo tuvuga ko twapfuye ku byaha, ni uko sini aba atari business yacu. Ntabwo icyaha kiba ari ikintu tubyuka mu gitondo ngo tugipuraninge, tugishyire mu nyigo, niturangiza turebe n'uburyo twagishyira mu ngiro. Nyine tugipuraninge, oya, ntabwo dukina nacyo. Ntabwo icyaha tukibona noneho turangiza tugihereze akato, nako nka rumu cyangwa se akadirishya kibuze kunyuramo. Ahubwo buri gihe duhora tubona yuko ari we mwanzi wacu ukomeye. Duhora tubona yuko ari nk'iyo agiye kutujomba. Duhora tubona yuko ari nk'imodoka umuntu agiye kwambuka umuhanda abona iturutse hariya igiye kumugonga. Ni ukuboko tureba icyaha. Ntabwo icyaha ari yo mpamvu yo kubaho kuri twebwe. Ntabwo tubayeho kugira ngo tubereho gukora ibyaha. Ubuzima bwacu, impamvu yo kubaho kwacu, kuba ari ukunezeza Imana, kuba ari ugushimisha Imana, kuba ari ukwitura Imana ibyo yaduhereye mu mwana wayo, kuba ari ukubaho ubuzima burushaho kugenda twitandukanya n'uyu mubiri. Uko niko tugenda tugize gute dupfa ku byaha. Ikindi, ibyaha ntabwo biba ari a pleasure, ikintu cyo kwishimira, ikintu cyo kunezeza, ikintu cyo guhereza umuntu comfort. Ikindi, icyaha iyo tukibonye twebwe ntabwo tukigira inshuti, ntabwo tugishimashima, ahubwo tukigendera kure. Niyo mpamvu muri Zaburi ya mbere ivuga ngo hahirwa umuntu udakurikiza imigambi yawe ngo nahagarare mu nzira z'abanyabyaha. Urumva? Ngo ngo inzira z'abanyabyaha iyo zibonye azigendera kure, ngo ntiyicarane n'abakubanyi, ntajye kutega amatwi abakubanyi, ntiyumve imigambi yawe, ntayi approve. Ukundi kuntu twapfuye ku byaha ni uko ibyaha bitagize dufiteho iki ubutware. Ntabwo bikidutegeka. Turi mu bubata bushya ari bwo kuyoborwa n'umwuka. Ntabwo tukiri mu bubata bw'icyaha. Niyo mpamvu Paul mu Bagalatiya avuga ngo ni uko muyoborwe n'umwuka. Kubera iki? Twagiye under another bondage. Ikindi ni uko ubukana bw'icyaha Imana yabwambuye imbaraga muri twebwe. Ntabwo iki gihe icyaha cyiza iyo tumaze kwizera ubutumwa bwiza ngo noneho cyize gihite kiba urabona nk'iyo umuntu abantu bise fizika hari ikintu bita gravity. Iyo uteye ibuye hejuru nta handi hantu nyine ni ukugaruka hasi.
uko ni nako umuntu wa kamere y'icyakije muri we nta yindi resistance bihari ahubwo ni ukugikora ariko turi tumaze gukizwa twamburwa imbaraga z'icyo cyaha dushobora kuvuga ngo resist temptation dushobora kwikibuza dushobora guhunga uko nguko ni bumwe mu buryo twagize gute twapfuye kubyaha ngo aracyarabaza twebwe abapfuye kubyaha twakomeza kuramira muri byo dute nanone ni ikibazo noneho reka nanone mese nkubigabanye mbi breaking down kuramira mu byaha ni iki n'impamvu tudakwiriye iyo rumu imana itigeze idusigira iyo rumu imana itigeze isiga iyo rumu yo kuramira mu byaha dore icyo kuramira mu byaha ari cyo kubaho ku bwa kamere kubaho n'umutima wawe uhengamiye ku byo kamere yawe yibwira itekereza kuramira mu byaha ni ubuzima bwo kubaho mu byaha ni ubuzima bwo kugira icyaha nka business reka ntabwo urugero nubwo bitavuze yuko ari abanyabyaha bakomeye mu isi nk'abantu bajya nk'abantu batunzwe n'umurimo w'uburaya abo bantu icyaha niyo business icyo kibatunze umuntu abahaga abatunzwe no kwiba umuntu abaho akaba atunzwe no kwesikoka uko nguko niko kugira icyaha business uko niko kuramira mu cyaha noneho icyaha kiba kirenze kuba ubutanakibona ko ari icyaha ahubwo kiba ari ikintu noneho gituma umuntu anabayeho kiguha ubuzima udependingaho mu kubaho kwawe ibi ngibi rero nta muntu wizeye ubutumwa bwiza nta muntu wejejwe nta muntu wageze ku musaraba ushobora kugira gute kuramira muri ibi byaha ngavuga ati nyamara ndi peace mfite peace nyamara mfite irari ryaranyishe of course iki ni icyaha umuntu arwana nacyo ari unaza ati ariko numva ndi umusore therefore ndi umusore ndi inkumi ni imyaka yanjye nyine wumve niyo it is your time to enjoy your sins ibyo ntabwo bibaho ku wizeye ahubwo buri gihe uba ubona ko ari we mwanzi wawe buri gihe yego turaze kubireba umuntu yagwa mu cyaha umuntu kuko n'ubundi nyine tujyambaye kamere ukora icyaha ariko we don't plan to sin ntabwo twicara ngo dupuraninge kugira gute gukora ibyaha tubishyire mu nyigo tubishyireho strategic y'uburyo tuzabikoramo no so nubwo icyaha kiba muri twe nubwo umuntu akigwamo ariko ntabwo umuntu abiramiramo ntabwo umuntu abinezererwamo ntabwo umuntu abihererwamo amahoro ntabwo umuntu abyishimira ahubwo biravuga ngo ni gute nacumura kuri uyu mwami wanjye wamunze akanyitangira wazanywe ku musaraba no gupfira ibyaha byanjye ni gute ibyaha ntibigira mani bizinesi ni gute ibi byaha ntibyibonaho nyine ahora arira abamuninga ntago agira gute ntago abihobera ntago abicigatira ntago nyine abyishimira ngo abinezererwe ahubwo agenda kure yanakigwamo akumva yuko by the way ntabwo tubabazwa n'uko iyo dukoze ibyaha ntabwo tubabazwa nka byari byakera ngo noneho imana isibye mu gitabo cy'ubugingo twakongera noneho kumva twituvuye ngo kwihana ngo kwiyeza nubwo nta muntu wiyeza noneho ngo imana ngo ibyongere yanyanditse niyo mpamvu iyo babwira abantu isengesho ryo gukizwa nyine babwira ngo mana ngo dusibe mu gitabo cyo kurimbuka twandike mu gitabo cy'ubugingo ejo ugahora ukiyandikishamo ejo bundi ukiyandikuzamo wakora icyaha ukumva utababajwe n'uko wofendinze umuremyi wawe imana ahubwo ukumva yuko noneho za nyungu zo kuzajya mu ijoro zihombye
ntago ari yo mpamvu tureka gukora ibyaha, ahubwo dukora ibyaha kuko kubera yuko tudashaka kubabaza umurimo, dushaka nyine kugira icyaha business. Kandi umwami wacu aricyo yaje kugira gute, yaje gupfira gukora ya mutinga cyangwa yemi akamumutinga. Umurongo wa gatatu aravuga ngo ntimuzi yuko twese ababatirijwe muri Yesu Kristo twabatirijwe no mu rupfu rwe. Ntimuzi yuko mukwiriye kumenya ibi, nicyo Paul, sinshaka ko mutamenya ibi. Ntabwo mukwiriye kubinjije kuri ibi, ahubwo mukwiriye kubimenya ibi bintu, mukwiriye kubyakira, mukwiriye kumenya realite yabyo. Ntimuzi yuko ngo twebwe, ntimuzi yuko twese ababatirijwe muri Yesu Kristo twabatirijwe no mu rupfu rwe. Hano rero umuntu ashobora kuvuga ati oke, urwo rwandiko ndarufite rwose, barambatije mfite imyaka 12 mu mazi menshi, therefore ubwo nanjye nabatirijwe mu rupfu rwa Yesu Kristo. Oya, ntabwo ari icyo bivuga. Turaza kureba icyo bivuze kubatirizwa muri Kristo icyo ari cyo. Umuntu ashobora kwakira umubatizo w'idini, umuntu ashobora kugenda mu mazi bakamudubika bakongera bakamudubukura ariko akaba atabatijwe, cyangwa se yaba anabatijwe akaba abatijwe umubatizo w'idini. Iki kintu ndagira ngo kize kuba clear. Twese turiyizi abantu benshi bari hano ndetse n'abantu bifuza kubatizwa mu gihe kiri imbere, tuzi ko ibyo bintu twari twarabikoreweho n'abantu twakuriye batwigisha rebijijwe, urumva. Ariko ibi ni ikigaragaza yuko umuntu ashobora kubatizwa, ushobora kwakira uwo muhango ariko ukaba rwose utarabatirijwe muri iki. By the way, hano ntabwo nyine avuga ngo ababatirijwe muri Yesu Kristo. Hari itandukaniro riri mu kubatizwa mu mazi cyangwa se kubatizwa n'idini cyangwa se kubatizwa na runaka, hari n'itandukaniro ryo kubatirizwa muri Yesu. So hari ibintu biri, hari ubundi bivuze iki kubatizwa muri Kristo? Icya mbere ni ukwishushanya n'ubwiza bwe, turaza kubireba ku murongo wa kane ari nayo apulikasiyo. Ni ukwishushanya n'ubwiza bwa Kristo, ni ukwishushanya no kwera kwe, biraza kuza kugaragara neza mu murongo wa kane. Ni ukwishushanya no kuzuka kwe, bigaragaza yuko ngiyeho umuntu wanjye, wa muntu wa kera yapfuye. Ubu ngubu iki ni ikimenyetso kikwereka yuko igihe Kristo yapfaga yapfanye nanjye. Noneho mu kuzuka kwe, mu kuba yarazutse agahabwa glory akahabwa ubundi buzima bushya, ni nako nanjye ubu ngubu mureba uhamirishije ibintu iki kimenyetso, ndimo kubaho ubuzima bushya cyangwa se ngiye gukomeza kubaho ubuzima bushya. Ni ukugaragaza yuko ngiyeho umuntu wanjye wa kera burya narapfuye sinyiriho. Imana Paul avuga ngo nabambanywe na Kristo ariko ndiho. Ngo nuko rero ibyo nkora nkiri muri uyu mubiri bikoreshwa n'umwana w'Imana wankunze akanyitangira. Therefore kugaragaza yuko my old life byararangiye burya, ahubwo ndimo kubaho ubugingo bushya, ubuzima bushya muri Kristo Yesu. Rero hari bimwe biranga umuntu wagize gute wabatirijwe muri Kristo. Icyo bivuze ni ukuba in communion, kuba ufitanye ubusabane nawe, intimacy, muri kumwe, kumva ndimo navuga ibiranga uyu muntu, kumva nyine unezerewe n'ubu buntu bw'Imana, kumva bunyuze muri wowe, kumva ariyo mpamvu yonyine ihagije ikumotivete gukurikira Imana, gukunda kwigishirizwa muri Kristo, kumva ibyiwe ari byo byonyine wakumva.
atari ya migati abantu bagenda bakurikiye. Iyo mvuze imigati hari igihe abantu bumva ko nyine ari imigati ngiyi ikorwa muri boulangerie. Oya, imigati ishobora kuba nyine n'ibintu bigira umubiri nyine bishobora gusatisfaye ingadi za z'umuntu, ishobora kuba umufiance, ishobora kuba umugabo, ishobora kuba akazi, ishobora kuba promosiyo mu kazi, ishobora kuva mu Rwanda ukajya muri Amerika cyangwa se ukajya n'ahandi. Oya, icyo ngicyo rwose ntabwo umuntu wavutse ubwa kabiri, ntabwo uyu muntu wabatijwe ari iki ngiki kiba kimunezereye muri Kristo, ahubwo ni ugukunda kwigishirizwa muri we mu ijambo rye, akaba grounded, akumva inkuru ze. Ni iki ngiki kiba kimushishikaje? Ntabwo ari muri ibi biva mu byo atanga, nubwo rimwe na rimwe biba byiza kugira ngo nyine bihereze imibiri yacu inyuma kamfate, ariko ntabwo ari aho bigarukira, ahubwo kumva ni umuvandimwe umwe nahoze mbona, niba ari Thomas Watson sinibuka neza, umuvandimwe wanyeretse ko ati ngo Mana nifuza kubona yuko ibi bintu banyimye rwose nta kintu byari bitwaye cyo kuba warampaye Kristo wenyine, ukumva niwe uhagije, niwe ubereye. Ibyo ni bimwe mu bintu biranga uyu muntu wabatirijwe muri Kristo. Ikindi ni ukumva imbaraga ze zikuzuye ziguhaye, ntabwo mvuge bajya bititiza, kumva ufite confidence yo kubaho ubuzima bwa none, haba ibibi haba ibyiza, kubera ko ufite confidence mu ijambo ryiwe, kubera yuko uzi yuko wapfa wabaho ibyo we nta kintu bitwara, urapfa urasanga umwami, nubaho ni providence y'Imana, ubuzima uri bubeho nonaha, ubwo uzaba hejo niko Imana yashatse. Ukamukunda nibinavuga kugira ngo ibintu utaza kuba wibwira ngo nyamara buriya nanjye nabatirijwe muri Kristo, wiringiye cya kimenyetso bagukoreye rwose imeze nko kwako ni umuntu ngajya mu harya ni kujya ku mugezi ugataha ko waje, ni ukujya mu isoko ugataha ko waje, sinibuka ku Abanyarwanda ibyo bivuga. Ahubwo ni ubundi busabane, ni ukuvuga ngo ibi bintu by'ubyireba ko niba wavuze ngo nanjye nabatirijwe muri Kristo, niba ibi bintu ari byo bigushishikaje, niba ibi bintu ubona ari byo bikunejeje, niba ibi bintu ari byo kamere yawe ijya yifuza, niba ibi bintu ari byo ubona wifuza kumenya kuri Kristo, niba ubu buzima ari bwo ushaka kubaho. Rero kwimikwa mu mazi bishushanya no gupfa kwa Kristo no gupfa kwe. Niyo mpamvu nyine ndimo kuvuga ngo nkoresheje iri jambo rya mwene data Paul ngo nimuzi yuko twese ababatirijwe muri Kristo twanabatirijwe no mu rupfu rwe. Niyo mpamvu nimuzi yuko no mu rupfu rwe, igihe buriye no mu rupfu rwe twapfanye nawe. Iyo dukorera simbo ibi ngibi nabyo tuba tubihamye, tukwiriye no guhora tubyibwira buri munsi. Katujye ku murongo wa kane avuga ngo nuko rero n'ubundi gukomeza n'ubundi wa gatatu ngo nuko rero nk'umubatizo twahambanywe nawe mu rupfu rwe, kugira ngo nk'uko Kristo yazuwe n'ubwiza bwa data wa twese abe ariko natwe tugendera mu bugingo bushya. Ubundi dore the purpose, hari umuvandimwe witwa Ezra yajyaga twigisha, abenshi baramuzi kandi n'ukuri yuko the chief end cyangwa se intego nyamukuru Kristo yaje kuducungura, ntabwo kwari ukugira ngo tubone nka resanse cyangwa se nk'urwandiko ngo tujyana mu ijuru cya tike. Urabona iyo umuntu aguze tike, umuntu ashobora kugura tike ajya yo kuzajya kureba umupira, aheruka gura tike, yarangiza umunsi wa match wagira akagenda akerekana ya tike akinjira. Ntabwo agakiza kacu ari icyo ngicyo Kristo yaje gukora, ntabwo Kristo yaje kugira ngo atugurire tike ayiduhereze tuzerekana ku munsi w'amateka kugira ngo niturimbuke. Singise tike turanizeye reka ninjire, oya ntabwo ari icyo. The chief end purpose, impamvu nyamukuru Imana yaducunguye kwari ukugira ngo
aducungurire kuba b'Imana. Yaducunguriye kugira ngo tureke kubaho ku bwacu, ahubwo tubeho ku bw'uwo wadupfiriye akanatuzukira. Ni ukuvuga ngo there is no neutrality, nta hantu hagati na hagati. Turava mu bubata bumwe tujyanwa mu bundi, ntabwo harimo hagati na hagati. Uvuga ngo okay, ubu ngubu sindi mu bwami bwa Kristo ariko sindi mu bwami bwa Satani, ndimo hagati na hagati. Oya, ni bibiri. Urakurwa mu bubata bumwe bw'icyaha na Satani, ujyanwa mu bundi bubata bwandi bwa Kristo, aribwo gukora ugushaka kwe, aribwo guhora wigira ku birenge bye, ariko guhora buri gihe utera intambwe ushaka gusingira icyo Kristo yagufatiye. Umaranira gusingira icyo Kristo yagize gute yagufatiye, niyo chief end purpose yo gukizwa kwacu. Ntabwo ari ibintu twahawe kugira ngo tuzongere kugaruka ku munsi w'amateka, tuzongere kugaruka duhura n'Imana, ahubwo ni ibintu duhabwa uyu munsi tugahera uwo munsi. Buriya ubugingo buhoraho ntabwo buzahera mu ijuru, ntabwo ubugingo buhoraho tuzabubona tugeze mu ijuru. Ubugingo buhoraho niyo mpamvu bugomba kuba nonaha present time. Umwizera wese ahabwa ubugingo buhoraho. Kubera iki? Kubaho nyine ufite ubugingo, kubaho nyine ubayeho none uyu munsi ubereyeho Imana kuzageza in eternity. Ho none uyu munsi bw'impamvu, uyu munsi impamvu ubugingo bwacu nyine dufite ubugingo buhoraho, ufite umutima rwose wishimiye kumva Imana no kwiberaho, ariko turacyafite kamere, turacyafite indwelling sin itubuza kunezererwa muri uwo mwami wacu. Hari igihe kizagera iyo mubiri iyo kamere tuyamburwe, hanyuma noneho tubeho iteka turi submissive, turi dukora ubushaka kw'Imana. Icyo gihe tuzatwa turi in full yo kunezererwa n'iyo eternal life. Ariko nona turi muri ubwo bugingo noneho buri gihe butuma turonginga, twifuza kurushaho noneho kugira gute? Kugira n'ubusabane, kubaho, kwitandukanya n'umubiri, kwitandukanya n'isi ndetse na Satani. Ubwo bugingo rero ubuhera igihe twizeye kugeza igihe Kristo tuzabana nawe by'iteka. So nuko rero kubw'umubatizo twabambanywe nawe mu rupfu rwe. Mu kubatizwa buriya turimo turagaragaza yuko mu rupfu rw'igihe Kristo yapfaga, iyo tuvuga ngo twarapfuye ntabwo biba bivuze yuko ubu tutariho nyine. Abantu yenda babona ngo hari igihe yenda njyewe Karasanyi cyangwa se Emi hari umunsi yenda umwe mu mwaka igihe yakizwaga hari umunsi twamubuze, ubwo yenda uyu munsi yari yapfuye arongera aragaruka. Oya, ntabwo ari icyo. Ahubwo umunsi wizeraga wa muntu wawe wa kera yarapfuye, haza undi mushya, hazuka undi mushya nyine. Nuko bivuze kuba gupfana na Kristo mu rupfu rwe. Nange igihe yapfaga yarampite, ndabihamisha uku ndimo guhamisha, yaba ikimenyetso cy'amazi ndimo kugira gute gukora ngo kugira ngo nk'uko Kristo yazuwe n'ubwiza bwa Data wa twese. Kristo yarapfuye apfira ibyaha, amaze gupfira ibyaha arazuka kugira ngo agaragaze yuko abonye intsinzi. Niyo mpamvu tubona justification, niyo mpamvu dutsindishirizwa, ngo kubera watangiwe ibyaha byacu akazukira kugira ngo dutsindishirizwe. Niyo mpamvu Christianity basis yayo cyangwa se ishingiro ryayo rihe kuzuka kwa Kristo. Niyo mpamvu Paul yandika igice cyose cyo mu Bakorinto ba mbere cumi na gatanu. Nuko Kristo niba atarazutse, ibyaha byayo ntibyaka ntibirakababarirwa. Niba Kristo atarazutse, twirire twinywere kuko tuzatejwa. Ngo nuko rero niba muri ubu bugingo ngo ari Kristo wenyine twiringiye, akaba atarazutse. Muzasome cumi na gatanu cumi n'icyenda ngo turaba ngo nitwe abantu bo kugirirwa impuhwe. Bwana umwisoko ni ukuvuga ngo natwe tuba tubaye miserable, natwe tuba turi inyuma y'abasilamu.
kubera yuko twebo bavuga yuko at least imana izagira gute izashyira ku munzani imirimo yabo bamwe nyine yamara ku ibyiza byabo byaba byinshi bakajya mu ijuru byaba bikeya bakarimbuka ariko twebwe tuba dufite ibyiringiro mu muntu mu kintu kimwe gusa ariko gupfa no kuzuka kwa Kristo niba ibyo bitarabayeho turarimbutse nta bundi buryo bwo kuvuga ngo wenda mudumva zabaho ngo hariya cyangwa icyumweru gatolika bakita ngo iki purigatwari ngo hazaba hisukurirwa oya ni ukuvuga ngo nimba ubu buzima bwa none ntaramwiringi nimba ubu buzima bwa none urupfu rutarakuweho ubwo ndarimbutse nibyo rero aramutse uwo muntu twiringiyemo dufitemo ihope yose aramutse atarapfuye tuba turaba kugirirwa imbabazi kurusha abandi bantu bateye mu isi bose icyo gihe intumwa zaba zarakubiswe bamwe barabatwitse nta mpamvu bari bafite yo kuzira ibyo bintu urumva ibi rero nimba nagira ngo mbereke yuko noneho ibi bintu bize in practicality cyangwa se mu buzima bufatika kugira nk'uko Kristo yazuwe n'ubwiza bwa data wa twese Kristo rero ibyo bintu byamubayeho urwo rupfu nyamara yarongeye arazuka kugira ngo tumenye yuko noneho imana yanyuzwe ndetse koko ubwo ibyaha bibashije rwose kubabarirwa ibyo bintu rero harimo practicality yabyo kugaragaza yuko Kristo no mu kuzuka yazukanye a new body itandukanye yazutse nyine gushya ubyo rero ni nka simbole itubwira ngo natwe wa muntu wacu wa kera dore yarapfuye haje undi muntu mushya niyo mpamvu rero ngo nuko rero umuntu yari muri Kristo Yesu ngo aba ari icyaremwe gishya ariko ujya wumva nyine kuremwa ngo icyaremwe gishya ni ukuvuga ngo ni ikintu kukirema bushya ntabwo ari ukuvuga ngo yenda ni new version cyangwa se ni version yayiriho bahinduye oya ni ikindi kiremwa gishya ni undi muntu mushya aba ariko natwe tugendera mu bugingo bushya ni uko rero niba Kristo yarapfuye akazuka akajya agahabwa ubwiza n'Imana ibyo natwe ni nako dukwiriye kugendera mu bugingo bushya mu buzima bushya njya mbona Bibiliya iduhereza impamvu zihagije zo kuberaho Imana hari abantu bavuga ngo abakristo ngo tuba tubayeho mu bintu byo kwitera ikinya ngo tuba tubayeho nyine mu bintu byo kwizera ibintu tudafitiye ubusobanuro oya nyamara ahubwo buriya mu isi nitwe abantu dufite evidensi zuzuye zo kubaho mu isi nitwe abantu bafite impamvu ya nyayo yo kubaho mu isi umva ariko nk'icyo kintu ngo abe ariko natwe tugendera mu bugingo bushya enough birahagije kumenya ko Kristo yapfuye azira ibyaha byanjye akazuka urupfu rutamuheranye agahabwa ubuzima bushya akajya muri glory y'Imana ngo ibyo bintu kumbe nanjye kwa kufana nawe cyangwa se kugaragaza ya simbole yo kubatizanwa nawe bigaragajwe no kwibirwa kwibizwa mu mazi ibyo bintu iyo nzutse mbere na mbere ugaragaza ko mfite ubundi buzima ariko noneho ngiye kubaho ubuzima bushya butandukanye n'ubwangewe wa kera Imana ishimwe n'ibyo bintu numva ndi busorezeho nagiye mbisobanura Imana umuntu yampaye rero ikintu ndimo guhamagarira umuntu wese uri hano ibi bintu ntabwo tuba tubyiga kugira ngo byongere ubumenyi twari dusanzwe dufite ku Mana
nibyo rwose koko iranabutwongera ariko iyo ntabwo ariyo chief end ntabwo ariyo papasi ijambo ry'imana kwigishwa rya mbere ahubwo ijambo ry'imana kwigishwa rya mbere ni iki mbere na mbere ni ukugira ngo abantu bumve bizere bumve iki bumve inkuru nziza y'umwana w'imana waje mu isi akabaho ubuzima bwose bukiranutse hanyuma yarangiza imana ikamushyiraho umujinya wayo kubw'ibyaha by'abantu nk'uko intama yahoze n'ubundi nk'uko intama cyangwa se itungo ryagendaga bakaryica amaraso akamenerwa abantu ritagize gute ryo ritakoze icyaha ni nako uwo mwana w'imana yaje agashyirwaho ibyaha by'abantu atakoze hanyuma ibyo byaha ni ibyanjye nawe uri hano wumva ibi bintu hanyuma dore umurimo nguyu kristo we yamubwiye ngo dukore imirimo ki ngo dore umurimo w'imana nguyu ni uko mwizera uwo watumye ni uko mwizera uwo murimo uwo nguyu yakoze ko uhagije kugira ngo uronke ubutungane bw'imana ijana ku ijana bya bintu wahoze ushaka kuko unoze wera we wumva nyine ukwiriye kwera ugushakira muri wowe ahubwo ukwiriye kumenya yuko imana yagutanze binyuze muri uwo mwana ikintu usabwa cyonyine uwo murimo ni ukwizera uwo mwana ubundi ugakurirwaho umujinya w'iteka ubundi ugakurwa mu rupfu ukagera mu bugingo natwe rero bizihiye mbere na mbere ni ukubinezererwa mbere na mbere bikadukundisha imana tugakunda imana yaduhaye kirisito atari imana yaduhaye ya migati nawe uze mbabwira hanyuma tukomeza no gusabira ababene wacu kandi ntibivuga ngo njya ninginga imana ngo ikwereke yesu umwakire nawe niko ngusabira tukinginga imana kugira ngo abene bacu nabo imana ibafungure amaso ariko nirangiza natwe iduhire izo nshingano uko tubonye uburyo bwose tubabwira iby'umujinya w'imana uzatera n'ukuntu bawahunga ariko guhungira umwana wanyu murakoze reka nsenge mwami tugukunda ko ari wowe wabanje kudukunda mwami ibyo ngibyo ukabihamiriza urupfu rw'umwana wayo kuko mwami ngo nta rukundo rurenze urw'umuntu upfira inshuti ze tuzi neza yuko mwami kwizera ari ubuntu umuntu ahabwa nawe bitavuye mwami mu ishyaka n'umuhate umuntu abigirira ndagusaba mwami rero kugira ngo umuntu waba wateranye natwe uyu munsi waba atarizera ubutumwa bwiza ataramenye uburyo umuntu ahinduka intungane binyuze mu kwizera mwami ubimuhe nk'uko natwe wabiduhaye ariko natwe mwami abizeye yaba mwami twebwe abakorewe iki kimenyetso mwami bijye biba iki kimenyetso cy'umubatizo mwami tujye tumaje kumenya yuko mwami twabatirijwe muri kristo twapfanye nawe tukazukana nawe kandi kumenya ibyo uko bidahagije ahubwo yuko dukwiriye no kugendera mu bugingo bushya nk'uko mwami tumaze kubyiga ibyo bitume tubaho tumeze nk'abasuhuke muri iyi mibiri yacu mwami urakoze mu izina rya yesu amena